Hello guys, wajyaga wibaza uburyo wakora video ikagucanga, nta gitekerezo ufite, nta ni yewe, kubera kwirirwa mu kazi kenshi cyane ntago ujya ubona umwanya nyine wo kuba wategura video ngo uyishyire ku mbuga nkoranyambaga ukoresha. So uyu munsi rero tugiye kwifashisha ChatGPT idukorere script cyangwa se prompt ya video dushaka. Ubu turayandikiye ngo "Hi", itubwira ati "How can I help you today?" Ya ngiye kubwira ChatGPT nyibwire ngo nyandikira cyangwa se impa amakuru yiriwe avugwa mu Rwanda, avugwa mu Rwanda. Ndagira ngo mushya hano cyangwa ari bwa mbere wageze, niba ukunda kwiga, ukunda kumenya ibijyanye n'ikoranabuhanga, niba ukunda ushaka kumenya imikorere ya AI, icyo wakora subscribe, ugakanda like. Nyagasani mujye mukanda comment kandi tunaganire. Ngiye kuyibwira ati nkorera amakuru, nkorera amakuru agezweho mu Rwanda cyangwa se nkorera amakuru avugwa mu Rwanda. So nkorera amakuru avugwa mu Rwanda. Ya ndagira ngo nkwereke, iraduha amakuru meza cyane avugwa mu Rwanda, inaduhereze na video ziri kuyavuga cyangwa se n'aho wasanga ayo makuru. Nyamuneka mujye mutwandikira cyangwa se urabona bakoze ngo "search the web", izi ni imbuga bagiye kuyakuraho. Urabona ko ngo dore amakuru mashya akomeye avugwa mu Rwanda. Ingabire yitaba urukiko ku byaha byo gutegura umutekano muke. Victoire Ingabire, umuyobozi wa ishyaka ritemewe rya nyine, wowe urasoma amakuru, urabona ko bayateguye, ubishaka wayakoramo video, wayakoramo inkuru. So wowe uragenda usoma, ni amakuru menshi agiye atandukanye nk'uko kuri radiyo bagenda bayategura. Urabona ngo.